Save Banyamulenge, hashtag ikomeje gusakara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye harimo WhatsApp, Instagram, Facebook, cyane cyane by'umwihariko Twitter, aho bagaragaza ko Abanyamulenge ba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bari kwicwa, batwikirwa ndetse bagakurwa mu byabo. Harimo no gukoreshwa ijambo Stop Killing Banyamulenge na Stop Banyamulenge Genocide. Ndabizi neza ko nawe ibintu wabibonye. Niba utabibonye no munsi, wabibonye ejo hashize. Ese nawe koko waba urimo kwibaza ibibazo? Ese yaba ari jenoside irimo gukorerwa Abanyamulenge? Ubundi se jenoside ni iki mu buryo buteganywa n'amategeko? Ibi nibyo tugiye kurebera hamwe. Tubibutse neza ko mu Rwanda hari itegeko rikumira ndetse rinahana icyaha cya jenoside, ndetse hakaba hari n'itegeko rihana ingengabitekerezo ya jenoside n'ibifitanye isano nayo. Akaba ari intambwe ikomeye Repubulika y'u Rwanda yateye. Uyu munsi turajya kure cyane iri tegeko ryo mu Rwanda, ahubwo turi bwibande ku masezerano mpuzamahanga yo gukumira no guhana icyaha cya jenoside yo kuwa 9 z'ukwa 12 1948 yashyizwe mu bikorwa ku itariki 12 z'ukwa mbere 1951, ari yaza kudufasha mu gukora ubusesenguzi mu kumenya niba koko ibiri kuba ku Banyamulenge byakwitwa jenoside. Tubibutse neza yuko Gashema Lotog nta leta, nta rwego rwa leta cyangwa umuturage uwo ari we wese ukora mu nyungu ziwe, ahubwo turi hano kugira ngo duhugurane mu mategeko. Reka nanaboneraho umwanya wo kukwibutsa ko iki ari cyo gihe cyiza cyo gukora subscribe kugira ngo utazacikwa n'ibyegeranyo bishingiye ku ngingo zimwe na zimwe zo mu mategeko, bikazaba bigufasha gusobanukirwa ndetse no kwihugura mu mategeko. Njye ndi Bizimana Gashema Emmanuel. Listen carefully. This is the preamble of the convention, where it says that, having considered the declaration made by the General Assembly of the United Nations in its resolution 96/1, dated on December 11, 1946, that genocide is a crime under international law, contrary to the spirit and aims of the United Nations and condemned by the civilized world, recognizing that at all period of history, genocide has inflicted great losses on humanity, and being convinced that in order to liberate mankind from such insidious or hateful scourge or menace, the international cooperation is required, hereby agreed, hereinafter provided. Ibi byose tubonye haruguru ni ibigaragaza ko jenoside ari icyaha cyemejwe kandi kigomba guhanwa mu buryo mpuzamahanga, bikaba bireba igihugu cyose cy'ikinyamuryango cy'umuryango w'abibumbye. Impande zigiranye amasezerano zemeza ko jenoside, yaba ikozwe mu gihe cy'amahoro cyangwa igihe cy'intambara, ari icyaha giteganywa n'amategeko mpuzamahanga biyemeje gukumira no guhana. Ingingo ya mbere mu masezerano mpuzamahanga mu gukumira no guhana icyaha cya jenoside. Abanyamulenge bo bemeza bite? Yaba ari jenoside cyangwa n'ubwicanyi busanzwe? Ingingo ya kabiri y'aya masezerano ndayivuga uko iri kuko isobanura neza icyo jenoside ari cyo, aho igira iti: In the present convention, genocide means any of the following acts committed with the intent to destroy, in whole or in part, a national, ethnic, racial or religious group, such as A. Killing members of the group, B. Causing serious bodily or mental harm to the members of the group, C. Deliberately inflicting on the group conditions of life calculated to bring about its physical destruction in whole or in part, D. Imposing measures intended to prevent births within the group, E. Forcibly transferring children of the group to another group. Tubishyize mu Kinyarwanda, icyaha cya jenoside ni kimwe mu bikorwa bikurikira bikozwe bigambiriye kurimbura abantu bose cyangwa bamwe muri bo, bahuriye ku bwenegihugu, ku bwoko, ku ibara ry'uruhu cyangwa ku idini, bazira icyo bari cyo, haba mu bihe bisanzwe cyangwa mu bihe by'intambara. Aha reka tuhatindeho kugira ngo tuhumve neza. Icyaha cya jenoside gikorwa cyagambiriwe,
bisobanura neza ko hari icyaha kidashobora kwitwa jenoside kuko cyabaye kitagambiriwe. Mbere na mbere bisaba kuba hari intention y'icyo cyaha, bivuga ko umugambi waracuzwe. Twagera hano ugahita wibaza, uwuhe mugambi wacuzwe? Igisubizo, umugambi wo kurimbura. Bivuze ko umugambi wabayeho ari uwo kurimbura abantu bose cyangwa bamwe muri bo, kandi nanone abagambiriwe kurimburwa cyangwa barimbuwe bose cyangwa bamwe muri bo bagomba kuba bahuriye kuri kimwe muri ibi nk'uko amasezerano mpuzamahanga bivuga: ubwenegihugu, ubwoko, ibara ry'uruhu, idini, kandi bakaba bazira icyo bari cyo. Hano twifashishije urugero rwa jenoside yakorewe abayahudi, bwari ubwoko bw'abayahudi kuko nta bwenegihugu bw'ubuyahudi bubaho, kuko icyo gihugu nta kibaho. Nta n'ubwoko bw'uruhu rw'ubuyahudi rubaho, ndetse nta n'idini ry'iyahudi muri iyo jenoside ryari ritageted, ahubwo abadage bahigaga umuntu wese wo mu bwoko bw'abayahudi. Hano bisobanutse neza ko ari jenoside yakorewe ubwoko bw'abayahudi. Ese abanyamulenge ni ubwoko? Dushingiye ku nkuru twasomye ubwo twateguraga iki cyegeranyo, inkuru twakuye ku rubuga rwa internet www.refworld.org ifite umutwe ugira uti: Immigration and Refugee Board of Canada, the Democratic Republic of Congo, the treatment of the Banyamulenge or Congolese Tutsi living in provinces of North Kivu and South Kivu and in Kinshasa 2010 till February 2013. Inkuru hasi komeza igira iti: The Abanyamulenge are the Tutsi ethnic minority in the Democratic Republic of Congo, DRC, who originally came from Rwanda. Hano bakaba barasayitinze bavuga aho bakuye interuro tumaze kuvuga haruguru, bavuga ko bayikuye mu gitabo cya Professeur Emeritus cyandikiwe muri kaminuza ya Florida ku itariki enye z'ukwa kane muri 2013, cyari gifite umutwe wagiraga uti L'aménagement linguistique dans le monde. Bakaba bemeza neza ko abanyamulenge ari ubwoko dushingiye ku byo bavuze, aho bakoresheje ijambo ethnic. Ibi bikorwa tugiye kuvuga munsi, byaba byakozwe cyangwa byarakozwe mu gihe cy'amahoro cyangwa mu gihe cy'intambara, byitwa ibikorwa bigize icyaha cya jenoside. Nongere nkwibutse ko turi kurebera hamwe niba ibiri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku banyamulenge koko byaba ari jenoside. Icyaha cya jenoside kigizwe na kimwe muri ibi bikorwa. Igikorwa cya mbere, kwica abantu bavuzwe muri definisiyo hejuru. Igikorwa cya kabiri, kubatera ubumuga bw'umubiri cyangwa ubwo mu mutwe. Igikorwa cya gatatu, kubashyira ubigambiriye mu mibereho ushobora gutuma barimbuka bose cyangwa barimbuka igice cyabo. Igikorwa cya kane, gufata icyemezo cyo kubabuza kubyara. Igikorwa cya gatanu, kubambura urubyaro rwabo ukaruha abandi bantu badahuje. Kimwe muri ibi bikorwa tuvuze bigize icyaha cya jenoside ntibivuze ko bigomba kuba byabaye byose kugira ngo byitwe ko habaye icyaha cya jenoside, kandi ntibisaba ko biba mu gihe cy'intambara gusa, ahubwo no mu gihe cy'amahoro icyaha cya jenoside kibaho. Ese muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari kimwe muri ibi gihari cyuzuza ubusobanuro twavuze haruguru bw'icyaha cya jenoside? Nyarukira muri komenti utubwire igisubizo cyawe. Ubutaha turagaruka turebera hamwe ni ubuhe bubasha bw'ibihugu mu kurinda, gukumira no guhana icyaha cya jenoside. Ese biramutse bigaragaye ko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari kubera jenoside y'abanyamulenge, ikindi gihugu kitari Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyemerewe n'amategeko kujya gutabara kitoherejwe na Loni? Ubwo se ntibiha Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uburenganzira bwo kudekarara intambara kuri icyo gihugu kuko cyaba cyinjiye ku butaka bwacyo, cyangwa kukirega muri ICJ, International Court of Justice? Turaza nabyo kubireba mu cyegeranyo gikurikira. Ese abanyamulenge bafite uburenganzira ki ku masezerano mpuzamahanga bwo gutanga ikirego? Niba se bafite ubwo burenganzira bazaregera uruhe rukiko? Turaje mu kanya, ni muri episode ikurikira y'iki kiganiro. Murakoze, turagaruka mu kanya. Save Banyamulenge, save humanity.